Kagame yagarutse ari Kagame mu gihe muri opposition mu mwanya wo gushaka ingamba zihamye tuvuga ngo Kagame yarapfuye. Ibyo nabyo ni ikibazo mbagira ngo nyine tukeburane hagati yacu, kuko Abanyarwanda nibo baba badukurikira ibituro tuvuga, ni nabo barakurikira ibyo bintu byo kuvuga ngo Kagame yarapfuye, kandi bivugwa na benshi pe. Harimo n'abazavuga ngo n'uwavuze ejo bundi si we. Nagira ngo bivugeho mu magambo abiri atatu, noneho mbone kusaba na Six Bell ku oya ubwire yose rwose ibyo kubika Kagame. Ibyo mbona ari ibintu kuba byava cyane cyane no mu bantu bitwa ko bajijutse bari mu bintu byo kugerageza gushakira u Rwanda ukuntu rwakwivana muri aka kangaratete no mu bibazo bikomeye cyane. Mbona rimwe na rimwe bisa nko guteta cyangwa se nakwita abantu kwigira ibitambambuga, kuko ibibazo duhanganye nabyo mu Rwanda by'Abanyarwanda bafite biraremereye cyane, ku buryo bidusaba ko ibintu tubireba tudatwikiriye amaso, tudatwikiriye amatwi nka Kagame uko ameze n'ubwo we abikirira abandi. Ibyo rero kuvuga ko Kagame atakiriho abantu barimo kwishinyagurira ni nko guteta, kuko ubukana bwa Kagame aracyabufite, yasiba kubaka no kugira gukora ibyiza, ariko ibyo kwica no kwangiza arabifite. Ababa batekereza ko atakiriho nibategereze mu minsi iri imbere, mu mezi ari imbere bazareba ingaruka zizava, cyane cyane muri icyo gikorwa cyo kongera gutera muri Congo, kuko kiramutse nako uko tubibona amakuru dufite ava mu gihugu kandi mu by'ukuri twizera ni intambara itazarangira neza, kandi biranashoboka ko izanarangira na Kagame ubwe uko yabitekerezaga, kuko gutangiza intambara biroro, ariko kwirangira ntabwo ububizi uko izarangira. Ayino n'inkotanyi uko twatangiye intambara muri mu Rwanda ntabwo twari tuzi ko izatangira Rwigema apfa, General Rwigema apfa ngo ikarangira ngo Kagame ariwe uyobora FPR ariwe perezida w'igihugu. Habyarimana intambara itangira muri 1990 ntabwo yari azi ko mu myaka ine azagwa mu Rwanda agasimburwa nyine n'umututsi Kagame, ntabwo ko yari abizi. N'ibyo byegera bye nta n'umwe bari babizi. Mbaze Kagame ndakubaza, kuko ibi biganiro byose ndabizi arabyumva, ko iso Rutagamba yaguye mu buhunzi, ko mukuru wawe yaguye mu buhunzi, ubusura avuga ko nabo Imana yababajije. Iyo umuntu wese uko niba Repubulika ya mbere cyangwa se igihe Repubulika ya kabiri ya Habyarimana, mwibuke ko ari niyo mvuga ko bajyaga bavuga ngo twahunze amahoro, ngo ba data na ba mama ngo bahunze amahoro. Ibyo murabyibuka Yozefu na Six Bell, ubwo nabo bari kuvuga ko twangara mu buhunzi. Ese ko so yapfuye yaguye mu buhunzi na mukuru wakagwa mu buhunzi, ngo wavuga ngo Imana yababajije cyangwa ibahanira ko bari impunzi, kuvuga ngo abo ngabo ngo bazagwa mu buhunzi ngo naba nanjye nzagwa mu gihugu. Kagame urabeshya, kuko ntabwo abwiwe n'iki ko azakigwamo. Aza abiza ati ubize ute Kagame, reka muhe ingero ngo ingero Kagame zo hafi cyane. Mobutu wakuye ku butegetsi ntabwo wamurushaga umutungo, yarishimishije cyane kukurusha, kuko yari anafite n'igihugu kinini ategeka, afite byinshi byasahura kurusha ibyo byufite, ariko yapfuye yangasara nta n'igihugu gishaka kumwemera. Sinzi naho yaguye, banza yaraguye muri Morocco. Yaguye muri Morocco. Urwo ni urugero rwa mbere, urwo nago kangura urugero rwa kabiri. Idi Amin yaguye muri Saudi Arabia. Yego. Nyamara hamwe na Benali wa Tunisia, na Benali.
ubwo dushobora kumuha ingero z'abantu yewe yewe namugabe namugabe nubwo nawe yaguye mu buhunzi mu byukuri nubwo bari bavuze ngo nagenda njye muri Singapore bamuvanye ku butegetsi n'iki ariko cyagihangange umunyabwenge umuntu wahoze ari umunyabwenge cyane ubona Kagame atashobora no kwigereranya wari ufite no mbese no ku isi uko yagaragaraga uko yapfuye n'uburyo yapfuyemo ntabwo yaguye mu gihugu cye abo bakazura n'abandi baba baganiraho nicyo ngicyo kuvuga ngo intambara izarwanirwa muri Congo izarwanirwa muri Congo ariko ikindi cyiciro kizarangirira mu Banyayuganda bazaba bafashijwe noneho nabo kujya muri ibyo bintu byo ku Rwanda ngo bakavaneho Museveni niko barimo kubitekereza rimwe na rimwe warubaje ngo timing warubaje ngo timing ya kuriya gushyiraho kandi ho kuriya mwanya ukomeye niriya diskuri ya Kagame iya diskuri ya Kagame isaha sinayirebye neza ni ku itariki ya munani naho uri kumushyiraho ni ku itariki ya munani ko ninjoro kumushyira kuri uwo mwanya bakurikiranye amakuru bakurikiranye amakuru bavuga Kagame ni aravuze reka natwe tumwereke ni wawundi ntajyaye n'ubundi iyo baza kugarura kandi ho Kagame ataravuga yari kugira icyo abikomozaho amaze kuvuga rero mu ijuru baramushubije ku buryo bwabo icyuko intambara izarwanywa muri Congo ariko cyane cyane abo babyegera bya Kagame by'abasirikare na ZDMI cyane cyane icyo bariho batekereza ni uguteza imvururu muri Uganda kuko nubwo Kagame yaganira n'abo ba ofisiye bakuru yababwiye nubwo yari yarababwiye ngo ntacyahindutse nyuma yo guhura n'umuhungu wa Museveni General Kenny Rugaba yari yabwiye ngo bo bakore nk'aho ntacyahindutse muri briefing yabahaye bakore nk'aho ntacyahindutse ngo babimurekere ibyo azakomeza kubyikurikiranira ibyo rero uko baba babivuga nyine nuko ngo iyo ntambara yo muri Congo bazahangana yo UPDF ariko bakagira uko babitekinika ibindi bigakorerwa muri Uganda ngayo makuru yo dufite Jenerali Kagame agiye gutera Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo ku mugaragaro turareba n'ukuntu yise abadepite impumyi muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe ndabashuhuje nubwo tugeze mu kwa kabiri kandi nkomeje kwifuriza umwaka mushya muhire uzabazene byose kandi uzabarinde ubukubaganyi uzabarinde urugomo n'ubugome bya Paul Kagame kuko ibyo byose ni ibintu bigomba kugira ingaruka ku karere bikagira n'ingaruka ku Banyarwanda muri kumwe kandi na Dr. Théogène Rudasingwa hamwe na Bwana Sixbert Musangamfura nagira ngo tudatinze nsabe mugenzi wanjye Théogène gufata mikoro akabasuhuza muraho Joseph ndagusuhuje muracyahumeka turaho nawe Sixbert ndagusuhuje mukomere kandi dusuhuje n'abanyarwanda bakurikirana ibiganiro byacu twizera ko bari bukurikirane iki kiganiro kandi kikabagirira akamaro Sixbert wa suza nawe ifuti za radio televiziyo ishaka reka nongere mbasuhuze namwe hanyuma kandi nsuhuze inshuti zacu nsuhuze abarwanashyaka bishaka kuri Rwanda Freedom Movement nsuhuze n'abatwumva bose ndabashimye mwembi karibu kuri radio televiziyo ishakwe nkuko navuze mu kanya General Kagame agiye gutera Repubulika ya Demokarasi ya Congo ku mugaragaro nkuko byagaragaye muri disikuru yo kurahiza abategetsi bashya bari musimbura ikigugu Gatete Claver ibyo nabyo hari ababibona ko uko gusimbura Gatete Claver bamujyana mu muryango w'abibumbye hari nabyo icyo bivuga muri uko kumusimbura rero yakoze disikuru yerekana Kagame wo hambere tutari duherutse Kagame ufite igivogonyo Kagame ufite amahane Kagame uvuga ko
isi yose ariye agomba gutera uwashatse utamushimishije. Nagira ngo rero tudatinze muvandimwe Theogene usobanura impamvu tuvuga yuko General Kagame agiye gutera Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku mugaragaro duhereye kuri ya jambo yavuze ejo bundi. Murakoze Joseph, nongere ngushimire kuko wateguye iki kiganiro, nshimire na mugenzi wacu Sixbert uri kumwe natwe muri iki kiganiro tuza gufatanya. Mu by'ukuri nta muntu waba waratangaye cyane ku magambo yo Kagame yavugiye mu nteko, kuko Abanyarwanda turayamenyereye, tumenyereye iriya mvugo, tumenyereye amagambo. Ngira ngo najyaga numva ijambo bakoresha, najyaga ndyumva ku mukecuru ajya kuvuga ngo amagambo y'amaminura agahini, sinzi icyo akaminura muhini ngira ngo yego banza rebe nariya ibintu byo kwisihinga, ibintu byo gusuzugura, ibintu ubundi mu by'ukuri umuntu aba adatekereza ko byava mu kanwa y'umukuru w'igihugu. Abanyarwanda rero ibyo turabimenyereye. Ahanini iyo Kagame avuga yiruhutsa nka kuriya, ngira ngo uko twumvise iriya diskuru ye, ahanini ibyo avuga ubivanamo byinshi, ariko rimwe na rimwe ibyo atavuze nibyo ushobora kuvanamo byinshi, kuko uko aba bivuga nibyo biba bitanga mbese icyo bihatse. Mu kutangira ibyo nshaka kuvuga mbere y'uko mbasura ijambo kugira ngo namwe mugire ibyo mvuga, binyibukije mwibuke neza igitero cyo mu kwezi kwa kabiri muri 1993, murabyibuka cyagiye nyine ingabo z'inkotanyi zagiye zika cyo mu kwa kabiri tariki ya 8 y'itariki 8 ndabyibuka neza ko huti huti yambwiye ngo ninjye ninzi ndanga muri Amerika, ngo mbe nahageze nyine kuri iyo tariki, kandi abyibuka koko nahageze nko ku mugoroba umunsi ukurikira, nibwo icyo gitero cyabaye. Ibyakurikiyeho nuko ibihugu mbese na Loni ari mu karere, ariko cyane cyane iki gihugu cyashyizeho pressure Museveni ko tugomba gusubira inyuma. Ibintu mu by'ukuri twebwe nk'abantu bari muri uwo muryango w'inkotanyi byanatuberakaje cyane, kuvuga ngo twateye twifatiye ahantu hanyuma bakavuga ngo ntidusubire inyuma. Nagiye muri State Department hano mu bubanyi n'amahanga, ngirana ikiganiro gikarishye cyane n'abantu bari bakuriye Department ishinzwe Afurika. Ndibuka ko bamperekeje kuva aho twari turi tumanuka tutavugane na gato, mva muri ascenseur n'umujinya mwinshi mfite n'icyo byose, kuko nibyo bari bavuze ngo tugomba gusubira inyuma. Urwo ni nk'urugero rwo ntanga uko mu by'ukuri uko Kagame yamenyereye gukora. Rimwe na rimwe ibintu nk'ibyo ngibyo habaga henda kuba ibitero ari jyewe ari bihozagara cyangwa se Patrick Mazimpaka, kuko ni twebwe twari dushinzwe diplomasi, twagombaga kugenda mbere y'igihe kugira ngo mbese bize kuba turi mu mwanya wo kuza guhangana, mbese n'abaza kuba badukiraho iyo pressure. Wari uvuze mu kanya uvuga uti Gatete kuba bamuhinduriye umwanya hagomba no kuba wenda hari izindi mpamvu, ariko uko umuntu abisoma kandi biturutse no ku makuru tuba dufite ava mu Rwanda nyine kandi hafi yo kwa Kagame, birasa nk'aho babonaga ko umunsi ibintu nk'iyo ntambara yongeye kuvuka, kandi koko hagomba kubaho pressure zikomeye cyane. Arabizi neza yuko uyu mudamu wari uriyo Valentine Rugwabiza, ngira ngo uramuzi Joseph, babona ko Gatete yaba afite ingufu mbese zo guhatana na za pressures zizavuka cyane cyane muri urwo rwego rwa Loni.
icyo ni kimwe cy'umuntu cyavuga mwibuke nanone urundi rugero rwa kabiri rwo natanga mbere y'intambara ya mbere ya Congo yo muri 1996 iriya yaze kuvamo gushyiraho Kabila no kuvanaho Mobutu icyo gihe nari nkiri ambasaderi nahangaha Kagame yaraje twamaze igihe tujya muri State Department tujya muri ahangaha mu muri ministeri icyo twakwita ministeri y'ingabo y'inahangaha ndetse no muri Loni Kagame ababwira nyine yuko byanze bikunze kuko ikibazo cy'impunzi ziri ku mupaka zo abahoze ari ingabo z'u Rwanda n'interahamwe bivanzemo ko mbese bibangamiye umutekano cyane ko byabananiye kandi ku gukemura kandi ko azabyikemurira ibyo rero murabizi uko byakurikiyeho ko kandi koko icyo gitero cyarabaye n'ubu ngubu amakuru dufite yatangiye campaign arahura n'abantu muri za ambasade abambasaderi bakomeye n'iki afite iyo discours yakizeho umurego iyo discours mbese yo kuvuga yuko hari tekereza nawe ubu ngubu kuvuga ko akwiriye kujya muri Congo gutwarayo ingabo kurwanirayo kuko hari FDLR hari n'indi mitwe imurwanya iyo mitwe iri Joseph na Sixberry irwanya Kagame ko ahubwo buri teka ibyo ngibi byabaye urwitwazo rwo kugira ngo ibyo yashaka gukora muri Congo ajye kubikorayo ariko turaza no kubisubiraho kuko ikimutwara ubu ngubu ntabwo ari Congo si uko afitanye umubano mubi na Tshisekedi si uko hari FDLR cyangwa se hari rudu runana cyangwa se ajya kurwanya ADF kandi afite uburyo acamatanye nayo uko ayifasha ahubwo icyo yibasiye cyane icyo arimo gutekereza ni intambara agomba kugirana na Uganda cyane cyane n'abasirikare ubu ngubu ba Uganda UPDF bari muri ibyo bice bahanganye na ADF ibyo ngibyo rero nabyo byo kuba discours ubu cyane atangiriye discours ubundi yari yavuze ngo reka banze kuby'imibano n'u Burundi na Uganda ngo aza kubyubanye n'amahanga ngo aza kugira icyo avuga mbese mu gihugu bimeze bite ubundi mu by'ukuri abanyarwanda ibibazo bafite uko bingana n'uburemere bwabyo wagatekereje ngo ibyo ngibyo nibyo yakwibanzeho cyane kurusha kuvuga akabashakira amaramuko kuko benshi bamerewe nabi cyane ariko urabizi iyo discours yose yabaye iyo kuvuga ku Burundi kuri Uganda kuvuga ingabo muri Central African Republic no kuvuga kuri Mozambique mbese no kandi atavuga ku buhahirane avuga mu kohereza abana b'abanyarwanda gutikirirayo no gutikiza abandi banyafurika no kwangiza ibintu byinshi cyane mu ikindi cyo cyo gatatu navuga mu ntaragenda n'ibindi byo mvuga nicyo yavuze ngo kubera ko u Rwanda ari ruto yuko abanzi b'u Rwanda bashaka kurutera ko u Rwanda rugomba kurwana nabo iwabo uri muribuka imvugo twigeze no kuvuga kuri radio ya Bakabarebe n'abandi bose ngira ngo mwagiye mubyumva no muri ako kazi najyaga na Mubaraka muganga nawe yagiye avuga ko nyine bagomba kurwanya ngo doctrine yabo Kagame yanasubiye ariko ni ya yindi nyine ya sinaya doctrine yabo bya bindi babami mu Rwanda bajyaga bavuga ngo u Rwanda ruratera ntirutero baranayitirira ntabwo ari bo bayiye kuko hari n'abami imbere yabo bari bafite iyo doctrine yo kuvuga bari bazi ku Rwanda rujya rutera ariko ntabwo ruterwa ibyo rero nabyo kubivuga atyo bifite icyo bihaze icyo ateguza kandi nta kindi ateguza nyine ni ukongera kugaba ibitero ku mugaragaro ibyarwishwa byo arabisanga kuko n'ubu ngubu aho tuvugira hari abasirikare batari hasi ibihumbi bitandatu bya Rwanda by'abanyarwanda abasirikare b'abanyarwanda muri Congo hariya mu burasirazuba bwa Congo
aiza special forces zari n'izindi za units n'ubundi zisanzwe ziriyo ibyo ngibyo rero kuvuga ngo u Rwanda ruratera ntiruterwa ngo intambara tuzajya kuzirwanira handi ni ibikwereka mbese uko Kagame yamenyereye ibyo asahura muri Congo ubu ngubu bigomba kuba byarabaye bike igihombo afite gikomeye cyane mu Rwanda kubera uko ubukungu bumeze mu gihugu ngira ngo mu biganiro by'ubutaha Joseph muzakora ibiganiro byerekana uko igihugu ubuzima bw'abanyarwanda bumeze n'ukuntu ubukungu bwifashe arabizi neza yuko habaye igihombo gikomeye cyane ubu ni igihe cyo kongera kujya gusahura kuko nubundi ni nka muntuza muri ekonomi ngira ngo Joseph na Sixwe murabizi harimo ibintu byo bitaga ngo ni primitive accumulation of capital mbese ibintu accumulation nyine kurunda umutahe ku buryo nyine bwa kinyarwanda nyine bw'abantu bahambira ahangaha sauvage ariko urabizi ibyo nibyo n'abakoloni bakoresheje muri Afurika no hino muri Latin America bitajyanye n'akazi aba yakoze n'ubuhanga bashyize mu bintu akagenda gusa agasahura akica akajyana ibintu akajyana ibyo uzi rero mu mifuka ya Kagame n'umuryango we n'agatsiko abantu bakeya cyane na biriya bintu byubatse nyine za biriya bintu byo twise wabyise kiyozo inzovu za nyamweru yego ibyo byose n'amasosiyete yose iyo bagiye bubaka n'iki murabona ko byagiye atagenda ni igihe rero cyo kongera kujya gusahura hari impamvu zikomeye cyane zamutwara hari incentive zo kujya gusahura ariko nyamukuru ikimutwara nyine ni ugutekereza ngo mu karere hari ukuntu azengurutswe na politiki nshya mu karere na diplomasi nshya mu karere abona Museveni akabona Museveni ari kumwe na Tshisekedi akareba nubwo yavuze ngo yiyunze na n'Uburundi bari mu nzira yo kwiyunga ngo bari no mu nzira no kwiyunga na Uganda ariko yamara no kuvuga ko bari mu nzira ariko mbese akongera kuvuga ko mbese we ari victim ku Rwanda ari victim nk'ubwo ko aribo bashotorana aribo bamugirira nabi aribo bamugambanira ukibaza utari ko se bya bintu byagiye mu nzira n'ibi no mu biganiro byo twakoze ubushize twasaga nk'abapfumu tuvuga tuti muzitonde murebe no mupaka ntabwo azahita awufungura ngo abanyarwanda basohoke cyangwa se ngo abanyarwanda binjire amakamyo gusa ibyo ngibyo rero nibyo bye icyo kintu cyo kuvuga ngo doctrine yabo ngo bazahora batera ntibaterwa ni ikintu cyo ubona mbese kimaze kuba umwuga kuri bo urebye uko byagenze muri imyaka yose 30 ishize ayo niyo matwara ya Kagame ibyo avuga ntabwo umuntu yaba avuga ko bidutunguye ariko kuba abivuze iki gihe hari icyo bihatse rero ni icyo ngicyo ariko nagira ngo mboneraho umwanya wo kugira ibintu ngira ngo nka bene nkoraho ngira icyo mvugaho mbere y'uko mbasubiza ijambo Joseph na Sixpe icya mbere ni uko mu byo yavuze muze kwibuka neza yaravuze ngo umuntu utavuga rumwe nawe mbese twese adushyira mu gatebo kamwe ari abafashe intwaro batarafata intwaro cyangwa se n'abatazazifata cyane cyane icyo umuntu apfa icyo Kagame apfa n'umuntu uwo ari we wese ni ukuba utavuga rumwe nawe abo ngabo rero Kagame yaravuze ngo umunsi ngo buri munsi ngo bagenda begera urupfu mwarabyumvise ngira ngo icyo kintu mwarabyumvise yego ni ukuvuga ngo batavuga rumwe nawe kuko nyine ibyo yamenyereje abanyarwanda kubica no kubafunga no kubura n'iki byose aba yigamba nyine ni nko kwigamba kwa kundi asanzwe ariko kuvuga ngo uko umunsi ushira ngo abantu batavuga rumwe nawe bagenda begera urupfu nyamara
nawubwe ndaza kugira icyo mbivugaho wenda nyuma ho gatoya nanone nawe nubwo acira abandi urupfu ariko urupfu ni urwaboze baba ibikomangoma baba abami baba abaperezida bakomeye cyane baba abakene kuko Kagame atiremye Kagame ntabwo wiremye amaherezo yawe ni urupfu nkabo urimo gucira urupfu kuvuga ngo abantu ngo kuko batavuganwe nawe ngo uko umunsi uko bwira uko bukeye ngo abantu baragenda begera urupfu na Kagame nawe actually uko umunsi ushira niko ugenda wegera urupfu urupfu ni urwa bose icyo ni icyambere icya kabiri yaneguye ubuhunzi impunzi aravuga ngo ngo impunzi ngo nizinapfa ngo rega tumbaze gukura ngo n'abantu bose ngo nanjye ndakura ngo n'abandi ngo ubwabavuga twese nyine ko tumaze gusazira mu buhunzi tugende dusazira mu buhunzi ngo ariko ni ngo izo mpunzi nizinapfa ngo Imana izazibaza ijambo mwibuka ijambo yakoresheje hari uwibuka ijambo yakoresheje niba ari ryo kubungera niba ari ryo ku niko ni ku yaravuze ngo bazapfa babungera bazapfa babungera kubuyera kubuyera kwangara nagira ngo mbaze Kagame ndakubaza kuko ibi biganiro byose ndabizi arabyumva ko iso Rutagamba yaguye mu buhunzi ko mukuru wawe yaguye mu buhunzi ubusura avuga ko nabo Imana yababajije iyo umuntu wese uko niba Repubulika ya mbere cyangwa se igihe Repubulika ya kabiri ya mbere Imana mwibuke ko ari niyo mvuga ko bajyaga bavuga ngo twahunze amahoro ngo ba data na ba mama ngo bahunze amahoro ibyo murabyibuka Yosefu na Sixbert ubwo nabo bari kuvuga ko twangara mu buhunzi ese ko so yapfuye yaguye mu buhunzi na mukuru wakagwa mu buhunzi ngo bavuga ngo Imana yababajije cyangwa ibahanira ko bari mu buhunzi kuvuga ngo abo ngabo ngo bazagwa mu buhunzi ngo naba nanjye nzagwa mu gihugu Kagame urabeshye kuko ntabwo abwiwe n'iki ko azakigwamo aza abiza ati ubize ute Kagame reka muhe ingero ngw'ingero Kagame zo hafi cyane Mobutu wakuye ku butegetsi ntabwo wamurushaga umutungo yarishimishije cyane kukurusha kuko yari anafite n'igihugu kinini ategeka afite byinshi by'asahura kurusha ibyo byufite ariko yapfuye yangasara nta n'igihugu gishaka kumwemera sinzi naho yaguye banza yaraguye muri Morocco yaguye muri Morocco urwo ni urugero rwa mbere urwo ntabwo kanguhe urugero rwa kabiri Idi Amin yaguye muri Saudi Arabia yego nyamara hamwe na Benali wa Tunisia na Benali ubwo dushobora kumuha ingero z'abantu yewe na Mugabe nubwo nawe yaguye mu buhunzi mu by'ukuri nubwo bari bavuze ngo ntagenda ajya muri Singapore bamuvanye ku butegetsi n'iki ariko cya gihangange umunyabwenge umuntu wahoze ari umunyabwenge cyane ubona Kagame atashobora no kwigereranya wari ufite no mbese no ku isi uko yagaragaraga uko yapfuye n'uburyo yapfuyemo ntabwo yaguye mu gihugu cye ntabwo yaguye muri Zimbabwe ntabwo ariko byagenze uravuga ngo uzagwa mu gihugu ariko ushobora no kugwa mu gihugu ushobora kuzakigwamo ugapfa mu buryo bubi cyane kuko n'uwo wishe akagwa aho ngaho i Kigali Habyarimana akagwa inyuma y'urugo rwe nawe ntabwo yari yabigennye ngo ntabwo iminsi ibiri yabanje yuko agwa mu rugo rwe yari abizi ntabwo yari abizi kuko birashoboka ko umuntu ashobora kuba akujije igihagararo ari n'umukuru w'igihugu ari umwami ari igikomangoma ari iki byose ariko ukagenda ubona uburyo bwo gutekereza ubumuntu bwe ko atakibifite
kuko yaba Kagame watekerezaga kuri umuntu ufite amaraso nk'ayanjye nk'aya Yosefu nk'ayo umwana wavutse uyu munsi n'umusaza washaje ufite imyaka ijana ko uko umeze nuko nguko uko waremwe Imana ni bya bindi abanyarwanda bavuga ngo iyakaremye ni kamena ntabwo ubizi aho uzagwa ntabwo ubizi uburyo uzagwamo ntabwo uzi urupfu rwawe uko ruzaba ruteye ariko icyo nakubwira ngo ntabwo twebwe turi mu bintu byo kuvuga ngo Imana izagucira urubanza itya ariko abanyarwanda bo bazagucira urubanza waba ukiriho cyangwa utakiriho kandi amaherezo yawe azaba mabi kuko kuvuga ngo udacira abanyarwanda ngo wowe ngo impunzi ngo zi ubwo rero nanuza kuba impunzi nabyo bibaye inkuru warabaye none se kwabaye impunzi imyaka 30 ubu ukaba uri perezida w'igihugu none se ubwo uko wahunze urupfu ababyeyi baba bakakurera bakakubungabunga ubuzima bw'uwabonye ntabwo ari wowe wigize hari ababigize hari n'izindi mpunzi nyinshi cyane yajyanye nazo zaguye mu mahanga yavuga ngo Imana ngo hari icyo yagomba kuzibaza ngo kuko ziguye mu mahanga ngo kuko ziguye mu mahanga kubire icyo kintu ntana sinzi ko hari n'undi muntu wari wayobora u Rwanda wari wagira usuzugura kariya kageni abandi banyarwanda ngo nuko ari impunzi usuzugura ko ngo abantu ni impunzi ngo naba nawe ngo uzagwa mu Rwanda uzagwamo nabi ikindi cyo nakongeraho rero agasuzuguro ko Kagame agirira abantu bo wakwise abo mufatanyije urugendo rwo kuyobora igihugu ni ibintu nabyo mu by'ukuri umuntu atamenyera atajya yumva n'ahandi hirya no hino ku isi tutazi no mu mateka y'u Rwanda aho umuntu yakwerura akabwira yari aniruhukije asa nk'useka n'iki abivuga mbese urimo umuntu urimo kubwira abana bato ngo ariko ngo muzavane ngo za masike ku maso ngo ahubwo muzishyire ku mazuru ngo hamwe ku munwa ni ukuvuga ngo abadepite barimo kubwira ni impumyi ziratwica uko ntacyo zibona kandi koko rimwe na rimwe wa mugani ngo kandi reka ni gukoresha ayo magambo kuko wenda abantu bashobora kuyumva nabi ariko abadepite b'u Rwanda ntabwo batorwa n'abaturage Kagame ni we ubashyiraho kandi ni we ubavanaho iyo wagenewe rero umuntu ni nka kuri yavuga ati abasirikare ni ingabo zanjye n'abasirikare banjye ko abashyiraho yashatse akabavanaho yabishatse n'abo badepite n'abayobora inteko n'abayobora inzego zose mu Rwanda ababona nk'abakozi nk'abashumba be urumva rero ni nk'umuntu uvuga uko ari umugabo yaguye no mu Rwanda cyagiye muri 1982 yitwaga Gahitsi yari umuntu ufite inka nyinshi cyane aho ngaho hari yazanye Kivara Gahitsi yari umuntu uzwi yari afite inka nyinshi cyane rimwe yakundaga rero ndamwibuka nkiri umwana najyaga mbona caho ngaho kurumva yari afite inka nyinshi akajya acaho yambaye iriya myenda yera afite inkoni ye imwe ya kinyarwanda ya kinyarwanda yabaga yambaye biriya nyine ukuntu abagabo bakenyera yego afite n'umwitero n'inkoni ye acaho ahantu twari dutuye aho ngaho Rwikubo abona mama arimo guhinga umuntu uhinga rero w'umukene aba yambaye nyine ibintu bibi bisa nabi bijyanye no guhinga ntabwo wambaye imyenda Gahitsi arahagarara abwira mama ati atari kwa wa mugore we ati abahinga ntibamesa mama aramubwira ati baramesa atari ko ati se ko ati Gahitsi kuri kutunze cyane rwose tuwazampaye ikimasa ati nkakiguramo imyenda yanjye hamwe n'iy'abana
niko mama yamusubije yego ariko umuntu yatunze amenyera kubwira abantu bose uko ashatse abo ahatse abashumba be abahatse ndetse n'abandi bose ubabwira uko wishaje na Kagame rero areba u Rwanda akareba n'abagize guverinoma akareba n'umuturage uwo ari wese mu Rwanda akumva akwiriye kumubwira uko ashaka tekereza kubwira abantu b'abadepite kubabwira ngo nibavane za mask ku maso bazishyire ku munwa no kuzuru nicerekana ko avuga ko nta kintu bazi mbese ntacyo babona mbese nko kubabwira ngo kuko Kagame yarabizi neza ko mu mitima y'abantu bazi ko ibintu bimeze nabi cyane arabizi Kagame arabizi ko kuko wenda ubukire n'ubutegetsi afite mu maboko bwose biramubuza kureba kuko ugiye kureba neza ahubwo niwe mpumyi niwe gipfamatwi kubera ko ahantari biramuziba amaso n'amatwi ntiyumve imiborogo n'akaboboro k'abanyarwanda ntanarebe ibintu nyakuri ukuntu bimeze mu gihugu kubwira rero ngo abadepite muri ako gasuzuguro ngo abadepite ngo mbese amaso yabo arakinze nikikwereka nyine umuntu utagifite uko abona igihugu cye n'abaturage be uko bameze nyakuri ubyirengagiza gusa kubera inyungu ze zo akurikiranye yaje mu byo biganiro byo twigeze gukora hambere twaje kuvuga ko Kagame yagira atya agafata ingabo bakazigira abacancuro ngaho muri Central African Republic ngaho muri Mozambique mwibuke ko ari bwo bwa mbere yaje kubabwira ngo bababwire mbese ibyo byemezo byo yafashe kohereza ingabo hanze ngo reka ababwire ni nko kumuga ati ntabwo mwari mubizi reka nze mbibabwire kandi ubundi ingabo gusohoka iyo ugiye no kureba mu tegeko nshinga ry'u Rwanda ubundi biriya bintu byo kudeklara intambara byo kohereza ingabo hirya no hino ni ibintu bigomba kuba byaganiriweho abantu bagafataho ibyemezo mu ntego uwe rero yaje kubabwira kandi nabwo ababwira ngo turi igihe kirekire haba aho ngaho muri Central African Republic inyungu z'u Rwanda bavuga ziri mu Rwanda ziri muri icyo gihugu cyangwa se muri Mozambique ntazo ushobora kuvuga niyo mpamvu atajya kubagisha inama kuko igisirikare avuga ko ari icye ariko yaje kubibabwira nko kubabwira ati ingabo zacu narazohereje hariya kandi zizamareho igihe kirekire n'intambara ubungubu bategura gushoramo abo banyarwanda ejo bundi aho bukera abo bana b'abanyarwanda bakajya gupfira muri Congo utazi impamvu bajya gupfira muri Congo nabyo abo badepite bazabyumva batyo nk'uko intambara ya Congo ya mbere babyumvise intambara ya kabiri ya Congo uko babyumvise ibyo byabya M23 M23 uko bagira batya bakabyumva n'iyi ngiye agiye gushora muri Congo bazayumva batyo bazayumva ku radio nk'abandi bose nibyo ngibyo mu byo muri comments nagira ngo mvuge mu byo twaganiraho nibyo ngibyo nge narimfite ariko ubwo nabamusubije utararangiza hari iki twavuze ko Kagame nyine yavuze amagambo ya kaminura muhini ejo bundi tariki ya 8 arahiza abayobozi bashya barimo wasimbuye Gatete Claver amagambo cyaje mu by'ukuri Kagame tutari duherutse ntabwo uriya Kagame nyine twari tumuherutse umwe usya agakomeretsa nyine akagira amagambo nyine yo kuvuga abwira abantu n'ubugome bwinshi cyane n'ubwishongozi bwinshi cyane icyo kintu rero harimo abantu bari bamaze umwaka urenga bavuga ngo Kagame yarapfuye kuko abantu tubwira n'abanyarwanda hari aho yego twagiye tubiceceka tukirebera hirya bavuga ibintu nk'ibyo ngo Kagame yarapfuye babona n'ahandaje yavuganye n'umuntu n'uyu ngo Kagame ngo yambaye bamwambitse ngo masike ngo z'abashinwa
ngo bamushyingo ngo mbese ngo ni ikintu cya ni robo ngo ni Sofia ibyo bintu nabyo rero ku mugani w'urya ibintu no gukeburana tujye tuvuga n'ibintu tuze kuko uribuka ko bavuze bigeze no kuvuga ndetse ngo ngo hari ministre ngo agiye ku ngo agiye ku nyine ngo ku kuba nk'icyitso mbese cyo kwerekana ko ariho kandi atari ibyo bintu nabyo tujye tunyaruka tubigarukeho Kagame yagarutse ari Kagame mu gihe muri opposition mu mwanya wo gushaka ingamba zihamye tuvuga ngo Kagame yarapfuye ibyo nabyo ni ikibazo ngagira ngo nyine dukeburane hagati yacu kuko abanyarwanda nibo baba dukurikira ibituro tuvuga ni nabo barakurikira ibyo bintu byo kuvuga ngo Kagame yarapfuye kandi bivugwa na benshi pe harimo n'abavuga ngo n'uwavuze ejo bundi si we nagira ngo bivugeho mu magambo abiri atatu noneho mbone kusaba na six bell ku oya nkubwire yoza rwose ibyo kubika Kagame ibyo mbona ari ibintu kuba byava cyane cyane no mu bantu bitwa ko bajijutse bari mu bintu byo kugerageza gushakira u Rwanda ukuntu rwakwivana muri aka kangaratete n'umubazo bikomeye cyane mbona rimwe na rimwe bisa nko guteta cyangwa se nakwita abantu kwigira ibitambambuga kuko ibibazo duhanganye nabyo mu Rwanda by'Abanyarwanda bafite biraremereye cyane ku buryo bidusaba ko ibintu tubireba tudatwikiriye amaso tudatwikiriye amatwi nka Kagame uko ameze nubwo we abikirira abandi ibyo rero kuvuga ko Kagame atakiriho abantu barimo kwishinyagurira ni nko guteta kuko ubukana bwa Kagame aracyabufite yasiba kubaka no kugira gukora ibyiza ariko ibyo kwica no kwangiza arabifite ababa batekereza ko atakiriho nibategereze mu minsi iri imbere mu mezi ari imbere bazareba ingaruka zizava cyane cyane muri icyo gikorwa cyo kongera gutera muri Congo kuko kiramutse nako uko tubibona amakuru dufite ava mu gihugu kandi mu by'ukuri twizera ni intambara itazarangira neza kandi biranashoboka ko izanarangiza mu byo izanarangira na Kagame ubwe uko yabitekerezaga kuko gutangiza intambara biroro ariko kwirangira ntabwo ububizi ko izarangira ayino n'inkotanyi uko twatangiye intambara muri mu Rwanda ntabwo twari tuzi ko izatangira Rwigema apfa General Rwigema apfa ngo ikarangira ngo Kagame ariwe uyobora FPR ariwe perezida w'igihugu Habyarimana intambara itangira muri 1990 ntabwo yari azi ko mu myaka ine azagwa mu Rwanda agasimburwa nyine n'umututsi Kagame ntabwo yako yari abizi nibyo byegera bye nta n'umwe bari babizi mukanyanza kugarukaho nkubaza bya Uganda kuko wavuze uti kuriya gutera ikintu cya mbere afite yego ni ukujya gusahura gukora ya accumulation primitive ya capital kuko amasanduku arera no kugira ngo nyine Uganda isa nk'aho imugose n'abandi kuko Uganda ifite na diplomasi areba ukuntu yakwivana muri icyo kintu mu by'ukuri cy'ifunganwa Sixbert muri ya discours rero yavuze hashize iminsi ine wowe wayumvisemo iki wakunganira mugenzi wacu tuje urakoze iyo zifungarambe nagira ngo tuze tutaze kwibagirwa na Kandiho kuko bari barakoze umunsi mukuru ngo bakuriye umwanzi witwa General Kandiho kandi wari wavuze uti wari wabiraguye ntibyatinze nagira ngo ibyo nabyo tuze kubigaruka ariko Sixbert komeza ya ndagira ngo ngushimire Yozef Ngarambe nshimire Dr. Théogène Rudasingwa ibisobanuro atanze kuri riya jambo rya Kagame mu by'ukuri ingingo ziremereye cyane ziri muri riya jambo yazivuze yenda akantu nagarukaho ni hahandi avuga ngo
turinginga tukaganira byakwanga tugakora igikwiye babishaka batabishaka bire biravuga yuko mu byukuri yerekanaga yuko ngo harabo bariho binginga bariho baganira ubundi inshuraje muri Kongo ndavuga ku butegetsi bwa Kigedi ntabwo ari ibintu byagiye bimugora ni ibintu yagiye akora mu buryo bwamubangukiraga ku buryo ntabwo byigeze bigaragara ko Kisekedi yamubuje ati ntuzazana ingabo hano muri Kongo muribuka imyaka mu myaka ishize yarariho yishimira intsinzi yuko ngo mu gufatanya n'ingabo za Kongo ko bagiye bakica abayobozi ba FDR ko bafashe abantu bari muri ya mitwe itavuga rumwe na leta ya Kagame bakabica abandi bakabacyura kandi kuko hari abo bakiye bari mu manza birumvikana yuko nyine bari bariyo umubano yari afite na Kizikedi ntabwo wapfuye uwo mubano wari ugihari ariko ikigaragara nuko imibanire n'amahanga mu karere iriho irahinduka uburyo abayobozi b'ibyo bihugu bariho baganira bwarahindutse ntabwo bimeze nk'uko byari bimeze muryango wo muri Afrika y'Iburasirazuba Kongo yagezemo ndumva yaremewe ariko icyo nshaka kuvuga nuko imibanire y'ibihugu ndavuga twita diplomasi hagati y'ibihugu byo mu karere biragenda bihinduka rwose ugereranije nuko byari bimeze mu myaka 2-3 ishize biriho biragenda bihinduka nuko uvuga rero Kagame havuga ati turaganira turinginga yewe nabisomyemo ko mu kuganira na Uganda n'icyo kintu kirimo kandi Kagame akavuga ngo abanzi afite nyine ni FDR na ADF anavuga ati biragaragara n'ijambo yakoresheje ngo ni connection ngo babonye ko nyine iyo mitwe yombi ikorana ngo hari abantu bafashe bigaragara ko ngo iyo mitwe yombi ikorana noneho bityo we akaba yumvikanisha ko ari impamvu igomba gutuma agenda akajya kurwanya FDR imaze iminsi nta n'ikiri ikora cyo kumurwanya nta gihari hashize nk'umwaka urenga na bya bindi bajyaga bavuga ngo twakoze ibintu ibi ntabyo numvise muri iki gihe hari FDR ariko akanavuga ati na ADF ati hari abo twafatiye hano biragaragara yuko bariho bakorana kandi icyo baduhora nuko turi muri Mozambique bityo we akaba agaragaza ko nawe ugomba kujya kurwanya ADF ahubwo akaba ari cyo aganiraho n'Ubugande kugira ngo bureke nawe ajyane ingabo zijye kurwana na ADF bityo agere ku kintu cyo kuvuga ati Uganda nirwanye ADF mu gace ka ruguru ahagana hepfo hatwegereye bahaturekire bityo ya mishinga Uganda yari ifite yo kugira ngo banubake ya mihanda ikomeze ikagenda ikagera n'i Burundi yenda abiyana yanayitambamira akavuga ati rero turiho turaganira atari ko bidakunze dukora igikwiye babishaka batabishaka ni ukuvuga mu by'ukuri yuko nabyumvise yego ingabo zirambuka zirajya muri Kongo zirasanga izindi noneho zigende ku mugaragaro ariko ikibazo giye mbona ntabwo ari uko ari Kongo ifite ibyo yanga ko Kagame akora ntabwo ari yo mbona nge ndumva avuga ko nyine kubera ko ashaka kujya kurwanya ADF cyane cyane bura n'icyo gihe navuga akaba avuga rero ati ndiho ndavugana nabo nibanga babishaka batabishaka tuzajya kuko umutekano wacu ari ikintu cy'ingenzi bityo kigaragara genda bona nubwo icyumvikanye kandi kinagaragara ingabo kuko zigiye kwambuka muri Kongo zikahajya ku gitugu nyine zigiye ku Rwanda ariko zigiye gusanga izindi kuko n'ubundi nk'uko mugenzi wacu tuteruze na bivuze mu kanya hariho byibuze abasirikare bagera ku 600 none barashaka gutera n'ibitwaro binini kuko baragira ngo batere ibitwaro binini n'ibitwaro binini bashaka kugenda intwaro nini none ingabo zigasanga izindi ku mugaragaro none icyo gihe ahubwo bakagira n'ahantu hanaha bashinga ibirindiro bakanavuga ko bahari kubera ko ubungubu izo ngabo aho ziri ahantu henshi hatandukanye ku buryo batanatinyuka no kwemera ko zinahari ku mugaragaro ariko noneho icyo ashaka ni ukuba nkahagiye ku mugaragaro nkaba mbona mugiye ko icyo ateganya ni intambara hagati y'ingabo ze n'ingabo za Uganda kandi bakarwanira ku butaka bwa Kongo genda abona icyo kintu ariho ateganya nkurikije ibyo yivugiye mu magambo ye kuko abanzi uko basobanura avuga ati muravugana mukaganira byakwanga mugakora igikwiye babishaka batabishaka
ahongaho ikindi nkungane ahongaho hari ikindi cyavuga nuko bagerageza kuganira na Roni mbese kuko bazi ko Roni hafite ingabo ifite ingabo nyinshi hafi ngira ngo niba nibuka neza hafi 2020 se nibuka mu 2020 avuga ko zangiza nyine ariko zitagaragaza umusaruro kandi abo bantu ngo barwanye u Rwanda bakomeje kuhava cyane cyane rero icyavuga kandi kigomba kuba kiba kimuteye impungenge ni ingabo za Tanzania hamwe n'ingabo za South Africa kuko urwo ni rwo rutirugongo rwa ziriya ngabo kandi arabizi ko no muri 2012 izo nizo zamukumbiriye zigapfubya biriya bintu byari arimo byo kwitwikira M23 zikayihashya akaba yatangiye no kuzura nayo babona rero ibyo ngibyo bimutera impungenge kuko ukurumva arimo kubara uko Tanzania ndetse na Afurika yacu izabifata agomba kuba n'umubyo aganira na nk'ibingibi mubona uriya mu perezida wa Mozambique ngira ngo yari ari i Rwanda ibyo aganira na Union Europeane ariko wenda na Kenyatta bwaherutseyo na Kenyatta yes ariko cyane cyane akaba azi ko mu makuru yo dufite ko Macron ari uzakomeza kumuvugira muri Roni akanamuvugira ndetse no muri Union Europeane ubu arimo gushakisha amafaranga mbese kuzareba nubwo Kagame agiye gushyigikira mbese kurinda ibigega bya Total ariko badashaka ko iyo bill bagenda bayiha Union Europeane ikajya yishyura ngo bishyura nyine izo ngabo kuko ntabwo ari u Rwanda gusa ariko n'abandi ibyo ngibyo rero urebye impungenge zo Kagame afite ni Tanzania hamwe na Afurika y'Epfo uko abanyaburayi bazabyifatamo kuri icyo gitero uko Abanyamerika bazabyifatamo kuko ubundi Abanyamerika ndetse n'Abongereza rimwe na rimwe ku bintu bya Kagame gutera Congo hariho abantu bafite za teori nyinshi cyane ariko rimwe na rimwe byasaga nk'aho birebera hirya birashoboka icyo uko bazabyifatamo bizaturuka kuri nanone uko babona inyungu za Congo na diplomasi ya Tshisekedi ndetse na diplomasi ya Museveni ngira ngo mwarabibonye makuru ko ngira ngo n'ejo cyangwa ejo bundi Museveni yari ari Congo Brazzaville yagiye guhura na Sassou Nguesso ndetse na Tshisekedi bagahurirayo izo diplomasi rero nazo nubwo Macron afite ibyo akoreshamo Kagame na Kagame akaba hari ayo mafaranga nyine avana mu kurinda nyine ibyo bigega bya Total ariko hari n'izindi nyungu zishobora kuba zirenze ibyo byose abafite influence ku isi cyane cyane abo banyaburayi ndetse n'ibindi bihugu nka za China ndetse n'Uburusiya uko bizagenda muri Congo Kagame aramutsagabye ibyo bitero ntabwo iryo hurizo arimwetiriza neza kuko uko azatangiza intambara ntabwo ashobora kumenya uko izarangira niba itazaza nayo ari simusiga nawe ikarangira atakigira hari ni icyo ngicyo nagira hari ikintu utararekura ijambo hari ikintu Kagame yakwiye akunda gukora kenshi akubikira ayo mahanga ibyo bihugu nyine bikomeye bihatsisi birangaye muri kino gihe rero hari biriya bya Ukraine na n'Uburusi n'ibihugu byose uko bingana biye bikomeye nyine birangariye kuri icyo kibazo aho riya jambo rye no kuvuga ati hariya hantu ngiye kujyayo ntiyabavuga ati nzabura n'unyamagana nabyo akaba nyine ari nabyo nibyo
kuko arabizi ku isi ubu ngubu birangariye ikibazo gikomeye cyane ku isi cyo kuvamo intambara y'isi ni biriya nyine bya Ukraine n'u Burusiya yego kandi kindi cyo Kagame akunze ku gukorera nabiriya kandi yabivanyemo urwunguko cyane nuko iyo yigize nyine rutiri akagenda gatera Kongo mbese abantu bose batangira kuvuza induru amadelegasiyo intumwa ziva mu Burayi ziva muri Loni ziva hehe bagatangira kuza mbese abayigize kingi Kongo aho ngaho ni nk'ababene banda barutiri hari yaho nka ndaho twakureye mu nkambi twabwa hari abana nyine bigira ibihinza bemo nk'uko bigira karantenge yes nawe rero yabikoze kuri yakigira karantenge abantu batangira kuza kuvugana nawe bikongera kuzamura agaciro ke kuko yari yamenyereye ko ari we mbese mu gendarme wa karantenge cyane cyane urabona rero kubera ko afite ibyo bibazo byose icyo nacyo ubundi yamenyereye ko acyungukirana ariko abarundi bajya bavuga ngo burye simuno ari ndirimbo bajya baririmba ngo burye simuno kubera ko hari ibintu byahindutse cyane muri imyaka 30 nyuma ya ziriya ntambara yatera yamenyereye nyine gutekereza ko arwana buri ntambara nk'iyo yarwanye ubushize ari ndi mvugo mu bintu byo biga ibintu by'intambara nyinshi ngo hanini abajenerali bakunze kurwana intambara ikurikira bakayirwana nk'iyashize kandi intambara ikurikira idashize kuri reality ntabwo ibisa nk'iyashize kuko ntabwo ibintu bari kimwe ntabwo biba bihuriye iryo somo rifata n'ibihangange nk'ukuntu za Uburusiya bwajya muri Afghanistan bukazavayo bwitwikiriye bugatsindirwayo nk'ukuntu Ubufaransa bwajya muri Indochine bugatsindirwayo nk'ukuntu Abanyamerika bakajya muri Indochine bagatsindirwayo muri Vietnam bakatsindirwa na Kagame rero aho uratekereza na bakabarebe nta kintu cya innovation bagifite cyo kumenya uko kondisiyo ziriho ku isi uko ziteye ubungubu na kondisiyo z'akarere uko ziteye ku buryo bahora batekereza ngo intambara y'inkotanyi barwanye bagatsinda bagatsinda ingabo za Habyarimana n'Interahamwe bakavanaho Mobutu bagashyiraho Kabila bari stuck bahora batekereza ngo izo ntambara nizo zarwana n'ubu ngubu muri iyo ntambara bagiye gutera baze ngo bazaye ariko ntabwo ibintu ari ibihe ari bimwe ntabwo burya ntabwo kandi twanabyumvanye musanga mfura arabizi iyo twabaga turiho tuvuga ko tuzabatsinda muri inyenzi tuzabatsinda nk'uko twabatsinze kuva kera naho twakomeza tubivuga nibi rero ibyo wari uvuze bya General Kandiho urabona ko ari Museveni na Kagame uko barebana bombi ni abantu bavuye muri izi ntambara nyine zo twita intambara za liberation ubutegetsi bwabo zo kubohora bagiyeho ku butegetsi kubwe kubera ko batsinze intambara uko rero rimwe na rimwe uko baba bakinana nka biriya nyine baje bakavuga bati kandi ho twamubanyeho twamwoheje muri Sudani icyo ntaramenya neza ngira ngo muze kunyibutsa neza sinzi timing yabyo ariko disikuru ya Kagame na Amerika no kugarurwa muri polisi bakamugira chief of staff muri polisi n'umwanya mu by'ukuri umuha ubushobozi bwo gukomeza gukora nk'ibyo n'ubundi yarasanzwe akora cyane cyane nk'ibyo ngibyo byo gukurikirana abantu bahungabanya umutekano wa Uganda nubwo hari izindi za deployments wenda bagenda bahindura n'iki ariko urabona ko ibyo optimism yo kuvuga ngo ibintu bizahinduka cyane mu mibanire ya Kagame na Museveni y'u Rwanda na Uganda kwaba ari ukwigiza nkana kuko ibyo Kagame wumvise yavuze no muri iyo discours byo ategerejeho Uganda gukora cyane cyane mbese gutekereza ko
bazareka Kagame akavogera Uganda nk'ukuntu yayivogera ibyo ntibizongera gushoboka ibyo ntibizongera gushoboka ikindi rero cyo abakurikirana iki kiganiro bakuriye kumenya n'abanyamahanga nzi ko bakurikirana ibiganiro byacu bakuriye kumenya nuko Kagame uko abo yashinze kwiga iyi dosiye y'intambara igiye kuvuka iyo azateza muri Congo we yifuza ko izarangirira muri Uganda yego izarwanwa muri Congo ariko mu mibare akavuga ko abarwanya Museveni bazaba mbese babonye inkunga y'ukuntu bahera ku byakozwe muri Congo nabo bagatangira ibyo bita plan B byavanaho Museveni muri Uganda ibyo ngibyo rero byo amakuru dufite imitekerezo ya bakabarebe na badani mu mezi na bariya bose cyane cyane muri iki gihe cy'abo bantu bavuye Burundi abo bakazura n'abandi baba baganiraho nicyo ngicyo kuvuga ngo intambara izarwanirwa muri Congo izarwanwa muri Congo ariko ikindi cyiciro kizarangirira mu Banyayuganda bazaba bafashijwe noneho nabo kujya muri ibyo bintu byo ku Rwanda ngo bakavaneho Museveni niko barimo kubitekereza rimwe na rimwe warubaje ngo timing warubaje ngo timing ya kuriya gushyiraho kandi ho kuriya mwanya ukomeye niriya diskuri ya Kagame iya diskuri ya Kagame isaha sinayirebye neza ni ku itariki ya munani naho uri kumushyiraho ni ku itariki ya munani ko ninjo kumushyira kuri uwo mwanya bakurikiranye amakuru bakurikiranye amakuru bavuga Kagame ni wawe aravuze reka natwe tumwereke ni wawe undi nta cyahe n'ubundi iyo baza kugarura kandi ho Kagame ataravuga yari kugira icyo bikomozaho amaze kuvuga rero mu ijuru baramushubije ku buryo bwabo icyuko intambara izarwanwa muri Congo ariko cyane cyane abo babyegera bya Kagame by'abasirikare na ZDMI cyane cyane icyo bariho batekereza ni uguteza imvururu muri Uganda kuko mubo Kagame yaganira n'abo ba ofisiye bakuru yababwiye nubwo yari yababwiye ngo nta cyahindutse nyuma yo guhura n'umuhungu wa Museveni General Kenny Rugaba yari yababwiye ngo bo bakore nk'aho nta cyahindutse muri briefing yabahaye bakore nk'aho nta cyahindutse ngo babimurekere ibyo azakomeza kubyikurikiranira ibyo rero uko baba babivuga nyine nuko ngo iyo ntambara yo muri Congo bazahangana iyo PDF ariko bakagira uko babitekinika ibindi bigakorerwa muri Uganda ngayo makuru yo dufite urakoze cyane tugane ku musozo ndumva tuzagenda tugaruka ku bintu bimwe na bimwe Sixbert hari icyo wakunganiraho mugenzi wacu Theogene hari ukuntu yavuze nyine ko Kagame nyine ashaka kujya muri Congo byanze bikunze kabone n'ubwo burya butakiri buno ese wowe uko ubibona ni nka ya mbeba yakurikiye akaryoshye mu munsi y'ibuye none kakurinda y'akabati cyangwa nanjye niko mbibona ko kuriya kuntu ashaka gusubira muri Congo birumvikana ko azahakura isomo riremereye cyane nk'uko Dr. Theogene Rudasingwa amaze kubisesengura urumva agace agiye kujyamo karimo n'izo ngabo z'umuryango w'abibumbye ariko zihagarariwe cyane cyane na Afurika y'Epfo na Tanzania muri kariya gace kuvuga rero ngo babishaka batabishaka sinibaza ko abanzi amaze kuyishakira mu baturanyi yakongeraho na Afurika y'Epfo ndetse na Tanzania yasaga naho yigendera ituje nayo akayongeraho ajya guhangana nayo ari nayo nzira yo kujya guhaha no kuva guhaha gero nkaba nibaza ko ibintu Kagame ashaka gukora naramuka bikoze bishobora kugana ku iherezo rye kubera ko ntabwo bira bintu bizamugwa amahoro yagira twize kuvuga kirya cy'uko Gatete yamwoheje umuryango w'abibumbye kugira ngo bazakore ububanyi n'amahanga mbese ari ukongeramo agatege ari ugushyiramo imbaraga kugira ngo diplomasi irusheho gukomera ariko niyo yayikomeza ate najya muri Congo byempamye rwose ko ari ikintu kizamuremerera
ariki ntazicuza igihe kinini naho kurega gatuza ko afite ingabo z'inyamwuga zimenyere kurwana ahubwo byari bikwiye kuba urukoza soni umuntu yarwanye intambara yo mu Rwanda irangira muri 94 ingabo kugeza ubu ngubu ntabwo ziraruhuka ziracyarwana kugeza ubu ngubu ndetse na hataru rugamba aragenda hajyana urugamba birumvikana ko ikibazo ariho agenda akurura nacyo kiragenda gikura kandi uko gikura genda abone kizamurusha imbaraga niko mbibona nge nibwo busisenguzo bwanjye kuri byo urakoze cyane nongere gatoya nsubire kuri mugenzi wacu Theogene w'umusirikare kugira igisirikare kingana kuriya mu gahugu kangana kuriya kinini ejo bundi bahaye amagarade abantu bo bamajora abakoloneli n'abandi bajye kumera gutyo 900 900 biya bintu narabirebye rero ntekereza nk'umuntu nyine ufite ibintu byo gutekereza ubukungu bw'igihugu kuko igisirikare nacyo ufite kigomba kuba kijyanye n'umusaruro mbumbe w'igihugu cyawe n'uko kingana ahubwo se ufite abasirikare nk'abo ngabo utabashakiye uburyo bajya kwiyenza no kurwana aho ntibageze bakakurya ese aho uriya muntu ahubwo ntafite ubwoba bw'igisirikare yaremye kiruta ubushobozi bw'igihugu ntiyaba ahubwo ari nibyo kuko igisirikare muri iyo doctrine yo Kagame yavuze ngo u Rwanda ruratera ruterwa ngo rujya kurwana n'abanzi barwo rubasanze wabo ni ibintu mbese byo guhora abasirikare bari mu ntambara kuko reba abo basirikare bangana kuriya n'abajenerali bangana kuriya n'aba icyo gisirikare uko kingana mbese abawangiye n'abasirikare basanze ntabwo bene abo basirikare bagumisha mu gihugu ugomba guhora ubabwira ko hari abanzi bagomba kurwana nabo ukabakoresha nyine kujya ku kandi nyine abo basirikare abanzi bahura ukajya kubashaka ugomba kubashaka igisirikare cyakaga icyo yita ko ari icyo agomba kugihoza mu ntambara kuhora kibwira ko abanzi bari hanze bari hafi gutera nta na rimwe uretse inkotanyi zateye u Rwanda muri 90 na biriya bitero by'inyenzi cyangwa se n'ibi bitero byagiye bibaho kuva inkotanyi zifatiye ubutegetsi muri 94 za FDR n'izindi mitwe yagiye imuka igatera iva muri Congo nta gihugu cyari cyatera u Rwanda mu mateka y'u Rwanda muri wenda tuvuge kuva ubwigenge bwaza twabona ubwigenge Rwanda rwabona ubwigenge igihugu cyateye u Rwanda ni iki ubu ngubu igihugu ari Kenya ari Tanzania ari Uganda ari Burundi ubu igihugu gishaka gutera u Rwanda ni iki none se niba iyo mitwe avuga ngo y'inyeshyamba za FDR n'abandi nizo za ADF afasha nizo avuga ngo niba abo ngabo aribo yita ngo nibo bashaka gutera u Rwanda muri myaka 30 icyo bagezeho niciye mu bintu byo kuvuga ngo baje batera u Rwanda bavanaho ubutegetsi imungu za zindi mungu zimunga ikintu kikazasigara ari igishushungo kikagwa imungu iri ndani mu butegetsi bwa Kagame iri ndani mu butegetsi imbere mu gihugu yes imungu irimo kumunga yamunze FPR ikamunga DMI ikamunga igihugu n'izo nzego yita ko ari inzego z'ubutegetsi ariko yita ngo nibye ni nk'akarima ke iyo niyo mungu irimo kurya igihugu ntabwo ari abanzi baturuka hanze nta gihugu na kimwe kizigera gitera u Rwanda ibyo rero arimo kwigamba ngo nagahugu gato ngo turwanira hanze mu by'ukuri na Amerika ntabwo ikivuga ibyo ngibyo n'abarusiya babonye ko empire yububatse nyuma y'intambara ya kabiri y'isi muribuka igihugu cyitwa USSR njya mbwira abana banjye bavutse nyuma repubulika zunze ubumwe z'abasoviyeti ntacyo ubabwira kuko ngo dadi ngo byose ngo icyo gihugu nkababwira kigeze kuba cyari kiriho mbere wenda nk'iyo mpuzo gikomeye cyane ari super puissance yewe cyohereje umuntu wa mbere ku kwezi nibo bari bafite izi ntwaro za kirimbuzi ni super power yego ariko yamunzwe n'iki
ntabwo ari Amerika yigeze iyitera ntiyari no gutinyuka kuyitera ntabwo ari Ubushinwa bwayiteye ntabwo ari Abongereza Abafaransa no Transwe rero aka gafu n'amunengo bita u Rwanda Kagame arimo sindimo guseka igihugu cyacu uragikunda ariko n'igitoya ariko n'igitoya kuko iyo abaza kubundi avuga ati agahugu kacu ni gato iyo agahugu gato ntabwo wiratisha igisirikare cyawe ahubwo wiratisha izindi ngufu kukuntu ubusuwisi kwigisha abaturage cyane bakamenya ubwenge bakamenya gukora bakagira icyo barusha abandi cyane mu gukora Yes, Singapore ajya ashaka kuba nkayo yumvise igivuga ngo dufite abasirikare banga yumvise Singapore yo kujya kurwana n'abaturage Taiwan yirata abasirikare banga Malaysia yirata abasirikare South Korea ifite abasirikare banga ntabwo iyo uri igihugu gito ntabwo wiga kujya utera amabuye inzu z'abandi amanywa nijoro kuko nubwo uyu butekereza ngo inzu z'abandi ngo ahandi ngo nta ntege bafite uyu munsi bashobora kuba bafite intege nke ariko ejo bundi bazagira izo ntege amaherezo yawe abe mabi cyane nibyo ngibyo nagira ngo ndangirizeho kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo u Rwanda ni agahugu gato ngo tuzahora turwana gusa oya u Rwanda ni agahugu gatoya ahubwo icyo tuguhe gushakisha ni ibintu bivuye mu mitekerereze myiza n'imikorere myiza iduha imbaraga mbese yo kubana n'abandi kandi tukabana nabo tukora imikorere myiza inyongera agaciro irenze y'abandi ariko byo kuvuga ngo uzahora utera kagame rwose ibyo rero avuga ngo Kagame ngira ngo ibyo gucisha make sinabigusaba kuko ntabwo bishoboye gucisha make ubundi ubisaba umuntu ubishoboye ushoboye nabi byo gutekereza ko uzahora utera akaba arizo mbaraga ufite aho uribeshye cyane kandi amaherezo yabyo uzaba uyabona kandi sikera ngira ngo dusoreze ahangaha yose twasoreze ahangaha rwose twari twavuze ko dukora ikiganiro kigufi nduva twasoreze ahangaha inshuti muduteze amatwi turabashimira kubona kuba mwadukurikiye tubashimira guhora mudukurikira cyari ikiganiro twahaye inyito Jenerali Kagame agiye gutera Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ku mugaragaro tunavuga ukuntu nyine yafasha abadepite ubundi yagombye kugisha inama abadepite akabita impumyi mu yandi magambo abadepite yavuze ngo ni intumwa za rubanda y'abanyarwanda nyine yavuze ati muri impumyi mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe muri kino kiganiro hamwe na bagenzi banjye Dr. Theogene Rudasingwa na Bwana Sixbert Musangamfura muramuke rero aho bwije rwose muruta Imana ukeneye nziza kuri mwese naho abakora bazinduka bakora namwe rwose turabifuriza kugira umusaruro ubashimishije